kuki abaturage b'abanyaburayi n'abanyamerika babona n'abanyafurika. Iyo urebye imirebere y'abaturage b'abanyaburayi n'abanyamerika, basanga icyiza kiri muri twega abanyafurika cyangwa icyiza kiri muri Afurika ari amashyamba kimeza meza gusa n'inyamaswa z'amoko yose zibereye muri ayo mashyamba, birebera muri politiki y'ibidukikije gusa. Ikindi cyiza babona muri twebwe no ku mugabane wacu n'amabuye y'agaciro yuzuye muri Afurika, naho twebwe abaturage b'abanyafurika batubona nk'abantu bameze nabi cyane bateye agahinda. Ngo hayikaze mu kiganisho za y'umuco, njyewe ndi Sam Muvunyi. Ese bituruka hehe bituma abanyaburayi n'abanyamerika babona abanyafurika turi abantu bababaje? Iyo urebye mu burezi bwabo mu banyamerika ndetse n'abanyaburayi, mu myigishirize yabo berekana ko Afurika nta kigenda, ndetse bajya mu bya gihanga bagakurikiza ibyanditswe n'abahanga babo gusa, ba Kant, ba Hegel ndetse n'abandi. Aba bahanga b'ibitekerezo philosophers bazanye ibitekerezo bya gihanga byakoze amajyambere sigenderaho muri iki gihe. Mu nyandiko zabo bavugaga ko umunyafurika ataraba umuntu wuzuye, ari subhuman. Usanga abantu baho bafite umutima mwiza ndetse n'abanyamadini bazi ko umunyafurika ntacyo ashoboye kwikorera, ahubwo akwiriye gufashwa. Bigishwa ko abanyafurika badashobora kwitekerereza ubwabo, ndetse ko amajyambere n'umuco bafite none ari by'abanyaburayi cyangwa abanyamerika babahaye. Abanyaburayi kandi bongeraho ko nabo bigishije bakaba abayobozi, usanga ruswa yarabamunze bose, ndetse n'ikimenyimenyi imfashanyo y'abaturage babo bahawe n'ibyo bihugu by'ibihangange barayirira. Amafaranga asigaye bakaza kuyabika i Burayi no muri Amerika bakayikoreshereza. Iyo urebye amakuru ya Afurika atangwa mu Burayi ndetse no muri Amerika, ibitangazamakuru byaho bishobora kunyura ku byiza byinshi biri muri Afurika, bigashaka akantu kamwe gusa kabi cyane ko muri Afurika, akaba ariko berekana gusa. Ubundi baba yari abantu bafite umutima mwiza w'ubuntu n'ubumuntu, ntabwo bakakwiye gukora ibyo. Dutanze urugero, ushobora gusanga nko mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa ahandi muri Afurika bafite amazi meza ku kigero cya 99.9%, ariko mu nkuru zabo bagashakisha umuturage umwe gusa ukivoma amazi y'ibiziba cyangwa y'ibiroha, bakarube berekana ntibanasobanura impamvu yavoma, ko bashaka kwerekana ko muri Afurika nta kigenda, kandi ugasanga natwe abanyafurika tubyemeye uko. Izo nkuru ntituzisesengure cyangwa dushungure. Umuturage wo mu Burayi icyaba ashaka gusa ni uko bamushyira mu mutwe ko ibihugu bya Afurika nta kigenda. Iyo hagize icyiza berekana, berekana gusa icyiza cyakozwe n'umuzungu, imiryango yigenga ONG cyangwa leta z'abazungu ibyo zakoze muri Afurika. Buri kanya, buri gihe, iminsi yose baba bashaka kugaragaza ko nta cyiza cyaba muri Afurika kidakozwe n'umuzungu. Abaturage b'abanyaburayi n'abanyamerika nguko uko batubona twebwe abanyafurika, babona ko umunyafurika ahora ari umwana ugomba kurandatwa, ntaho yakigeza batamufasha ukuboko. Abanyaburayi n'abanyamerika kandi babona ko umunyafurika adashobora gutera imbere kuko bisaba ubuhanga, kandi abanyafurika nta buhanga bafite. Babona ko umunyafurika adashobora gutekereza, azahora atekerezwa n'abazungu. Nicyo gituma abanyafurika bafite ibyiza byinshi, amashyamba, ibiyaga n'inyamaswa, batajya babona ubwiza bwabyo, ahubwo ugasanga abazungu ngo nibo bazi ibyiza byabyo bakaza kubyirebera. Ariko ikibi gikomeye cyane giteye agahinda ni uko umunyafurika atabona agaciro k'amabuye y'agaciro agize iterambere ry'isi. Intambara ni n'abazungu bahora barwana muri Afurika ni ukutugumisha muri ubwo bujiji kugira ngo nabo bakomeze bitwarira umutungo kamere uri ku mugabane wa Afurika. Ikindi kinini giteye agahinda ni uko babona ko umunyafurika afite kamere y'ubucakara, yabaye umucakara, uyu munsi ni umucakara, kandi azahora ari umucakara. Ni umucakara mu mikorere, ni umucakara mu bitekerezo, ndetse ni umucakara mu bwenge. Urugero, nko muri Afurika usanga hari ibihugu bitagira banki nkuru, ugasanga banki nkuru yabo ni banki nkuru y'Ubufaransa, ugasanga Ubufaransa ari bwo bubaha uruhushya rwo gukuramo amafaranga yabo. Bashaka yarenza yahumvikanyweho n'Abafaransa bagasaba urundi ruhushya rwisumbuye. Iyo bayakuyemo barayishyura n'inyungu zihanitse, kandi byitwa ko ari banki nkuru yabo. Ikindi kibi cyane ni uko iyo udashoboye gutwara amafaranga yawe muri iyo banki nkuru y'Ubufaransa ari cya kinini cyane, urabiryozwa ukabibazwa, utatanga impamvu zumvikana
bakakubaraho umwenda ukomeye. Iyo ufite umwenda ubereye mu Bufaransa, ugomba kuwishyura wageretseho inyungu ndetse n'ibihano. Ko tuvuga ko ubucakara n'ubukoloni bwavuyeho, ese hari ubucakara cyangwa ubukoloni burenze ubu? Ibihugu by'i Burayi ndetse no muri Amerika bibona yuko twebwe Abanyafurika tutaraba abantu mu buryo bwuzuye. Ikibabaje nuko na bene bacu b'Abanyafurika usanga tubikora. Abanyafurika bene wacu kubwo gukoronizwa cyane bakabingaruzwa mu heto no mu bitekerezo, usanga bashyigikiye cyane gukandamiza bene wabo mu buryo bw'imigirire n'imikorere mu bitekerezo byabo. Iyo urebye nk'uko twabivuze mu burezi bwo mu biriya bihugu byateye imbere, Amerika ndetse n'Uburayi, bakomeza bigisha n'urubyiruko rwabo yuko iterambere ry'Afurika nta bandi barigiramo uruhare uretse bo ndetse n'Abanyaburayi bafatanije, kuko babona yuko Umunyafurika ku giti cye ntacyo yashobora. Igihe cyose Umunyafurika azatera imbere kuko yabifashijwemo n'Umunyamerika cyangwa n'Umunyaburayi. Iyo myumvire irigishwa mu nsengero, mu mashuri, ahabereye ibiganiro, inama ndetse n'ibindi. Icengeza amatwara ry'uko Afurika ntakishoboye barabyigisha hose. Impamvu ni iyihe? Uru rwango rukomeza gututumba rukiyongera, uru rwango rutagaragara, uru rwango bahisha, bakihisha mu mvugo nziza no kuba hafi ibihugu babihinguzanyo nyinshi, ariko hanini ikibyishe nyuma ari ukugira ngo bazabiryozwe. Wakibaza impamvu Abanyafurika duhora duteza amaboko ku Banyaburayi n'Abanyamerika, kandi ibyo bateje imbere isi yose babivana iwacu muri Afurika? Nawe udukurikira mu kiganisho za y'umuco, usesengura utubwire biterwa n'iki? Niba umutungo kamere uyoboye isi mu iterambere uturuka muri Afurika, kubera iki twakomeza kwitwa ko ntacyo dushoboye, tudatekereza, duhora dutekerezwa na bariya mu bihugu by'i Burayi ndetse n'Abanyamerika? Ni mu kiganisho za y'umuco. Jyewe ndi Sam Umuvunyi. Ufite inyunganizi cyangwa igitekerezo, watwandikira muri comment ukatubwira uko ubyumva wowe. Kubera icyo Abanyaburayi n'Abanyamerika bakomeza kubona Umunyafurika nk'umuntu utakwitekerereza cyangwa utuzuye ngo utaraba umuntu nyawe, uri subhuman? Wakoze gufata umwanya wawe ukadukurikira kiganisho za y'umuco. Naho butaha ijambo ry'ubwenge rishobora kutagutuza mu miturirwa y'abatunzi, rikagutuza mu mitima ya rubanda. Ndabashimiye. Njyewe ndi Sam Umuvunyi.